Ndagira ngo rero munyemerere rwose mbagezeho izi breaking news ni nyuma yuko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yihakanye igitero igatangira kucyegeka ku gihugu cy'u Rwanda ndetse no kucyegeka kuri M23 n'u Rwanda rudafite aho ruhuriye n'intambara zo muri Kongo rwabihakanye rwivuye inyuma kuva intambara yatangira. Ariko kandi Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyuma yo kubona ko ibyo yakoze kari amahano kwica noneho nabo bazungu banatangiye gusohora amatangazo umunsi ku wundi kuva ku munsi w'ejo bundi twagiye tugusomera amatangazo yasohowe n'ibihugu kuva ku Bafaransa ubwabo biciwe umuturage, Ababirigi, Abongereza, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'abandi bose basohoye amatangazo basaba Kinshasa gukora iperereza. Ariko nta by'iperereza kubera ko raporo z'abashakashatsi bakomeye cyane ku mugabane wa Afrika ndetse no ku isi yose muri rusange, raporo ya mbere basohoye yemeje ko ari ubutegetsi bwa Kinshasa bwishe bari abantu ndetse kari nabo bagabye igitero. Aha rero naguteguriye inkuru rwose iza kugusobanurira kandi gakuraho ibinyoma cyangwa se byari bikomeje kugenda bivugwa bashaka guhuza icyo gitero na M23. Ni raporo igaragaza uko byose byagenze kandi bo bafite n'ibimenyetso bashingiraho. Byibura baravuga ko muri uyu mwaka wose kuva intambara yatangira ngo habaye ibitero bya drone birenga 60. Ni muri ibyo 60 bakavuga ko byibura 5% ngo nibyo byakozwe n'uruhande rwa M23, ni mu gihe ibisigaye byose 95 byakozwe n'uruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Banagaragaje ingingo ku yindi bagaragaza ibimenyetso byemeza koko karibo bagabye icyo gitero. Ntabwo nshaka kwizimba mu magambo kubera ko iyi ni raporo iza kubigusobanurira neza, ariko kandi mbere yuko nkwinjiza muri iyi raporo mu buryo burambuye, n'ubundi umuyobozi w'iki kigo cyakoze buno bushakashatsi yitwa Radisewati, no mushakashatsi cyangwa se akaba n'umusesenguzi mukuru wa Kredi, nicyo kigo cyakoze iyo raporo. Yagiranye ikiganiro n'igitangazamakuru cy'Abadage DW. Ndifuza ko nabanza kubagezaho iyo interview cyangwa se icyo kiganiro bagiranye na DW, n'ubundi bagarukaga kuri iyo raporo ndetse n'ibi bitero bya Goma, noneho asobanura neza uko leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yahisemo gutangiza intambara za drone zo mu kirere ndetse banakoresha abacancuro mu rwego rwo kugira ngo batsinde iyi ntambara ku kiguzi icyo ari cyo cyose. Hanyuma rero turaza kuva muri icyo kiganiro cyangwa se kuri ayo makuru dukesha igitangazamakuru cya DW nkwinjiza muri iyo raporo, ariko nanone byaba byiza ko usobanukirwa neza iyo raporo ari uko mbanje kukugezaho icyo kiganiro. Niyo mpamvu nahisemo gutegura iyi nkuru muri ubu buryo. Reka rero duhere kuri icyo kiganiro kigufi cyane dukomereza no muri iyo raporo. Ni inkuru kino gitangazamakuru cy'Abadage cyahaye umutwe w'amagambo ugira uti ibimenyetso byose biragaragaza ko ari drone kamikazi cyangwa se drone y'ubwiyahuzi ifite amababa hamye. Radisewati uyu ni umusesenguzi mukuru mu bibazo bya Afrika, ni mu kigo cy'ubushakashatsi cya Kredi. Yasobanuye uko ibintu byifashe mu ntambara iri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ikoreshwa rya drone kamikazi, intwaro zigezweho ndetse n'amakuru avugwa ko hashobora kuba hari abacancuro b'inzobere mu ntambara bakoresha izo drone bageze mu karere, nibyo bikomeje guhindura imiterere y'iyi ntambara. Ni mu mujyi wa Goma ugenzurwa na M23 kuva mu mwaka wa 2025 uherutse kwibasirwa n'ibitero karahabutaka ni mu ijoro ryo kuwa 10 rishyira kuwa 11 n'urusaku rw'ibiturika n'indege zitagira abapilote zazengurukaga hejuru y'uwo mujyi. Abayobozi b'inzego z'ubutegetsi kugeza ubu ngubu ntabwo barabasha gutangaza neza umubare w'abahitanywe n'icyo gitero, ni mu gihe M23 yo ishinja ubutegetsi bwa Kinshasa karibwo bwabigizemo uruhare, ikavuga ko ibisasu ngo byaratewe n'amakosa yabo bakoze bashaka kwicira bamwe mu bayobozi bakuru ba M23 mu nzu iri mu gace ka Himbi, gusa baza kubyibeshyaho. Ibi rero ngo byabaye mu gihe intambara ikomeje gukara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho drone zishobora kugera kure, ibitero bikibasira ahantu hihariye ndetse no kurenga ku masezerano yo guhagarika imirwano, bikaba bikomeje kongera ubukana bw'iyi ntambara. DW yakomeje igira iti kugira ngo dusobanukirwe neza ibijyanye n'iyi ntera nshya y'intambara irimo gufata indi ntera mu burasirazuba, DW yagiranye ikiganiro na Radisewati, uyu ni umusesenguzi mukuru wa Kredi, ni ku bibazo bya Afrika wanasohoye iyo raporo.
aha rero uko nahisemo ko kino kiganiro ngibagezaho turajya twumva ibibazo igitangazamakuru cy'Abadage DW cyamubajije ndetse n'ibisubizo yagiye atanga. Duhereye ku munyamakuru ati hari amakuru avuga ko Goma yagabweho igitero cya drone, ariko kandi hari na video zigaragaza koko ibimenyetso by'amasasu. Ese murabyumva mute nkamwe? Murakoze. Ni mu ntambara iri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo koko harakoreshwa ubwoko bw'amadrone. Ubwa mbere hari drone z'intambara cyangwa se combat drones zikoreshwa n'ingabo. Izi drones zishobora kuguruka inshuro nyinshi kandi zikaba zitwaye za misile cyangwa se ibisasu biyobowe neza. Leta ya Kongo rero yaziguze ku bwinshi, izigura mu Bushinwa, harimo izitwa CH4 ndetse n'izo baguze muri Turukiya za Bayraktar TB2. Izo rero ni indege zikomeye cyane muri iyi ntambara kandi zirakoreshwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ubwoko bwa kabiri rero bw'izo drone zifite noneho amababa ahamye cyangwa se amababa afashe kuri izo drone atazivaho cyangwa se fixed wing. Izi rero zirahenze cyane rwose uzigereranyije n'izo hejuru, ugereranyije na drone z'intambara, kandi zikorwa mu buryo ziturika zigeze ku ntego. Ubuyobozi bw'intara ya Chopo bwatangaje ko ingabo za Kongo ziherutse kurasa ndetse no guhanura drone nk'izi hafi y'ikibuga cy'indege cya Kisangani, zikavuga ko izo ndege zari zaraturutse kuri M23. Naho ubwoko bwa gatatu ni drone zisanzwe z'ubucuruzi, drone zishobora kugenda zigafata amafoto ndetse n'ibindi. Zikoreshwa n'abasivile ariko nanone zigahindurwa kugira ngo zibe zatwara ibisasu bito cyangwa se wenda zigahanuka zigeze ku ntego zigaturika. M23 kimwe n'indi mitwe yitwaje intwaro nabo bakoresha izo drone zisanzwe nubwo ubushobozi bwazo butagera kure cyane. Dushingiyeho ku bimenyetso bihari ubu ngubu biragaragara ko ibikoresho byabonetse hariya habereye ikibazo. Birasa cyane rwose nkaho ari drone zisanzwe zifitwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa, nubwo kugeza muri aka kanya tutabihamya neza. DW iti ibi bitero bihuriye he n'iyongera ry'intambara cyangwa se no gukomeza gufata intera kw'intambara ijyana n'ikoreshwa rya drone mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Kuva mu mpera z'umwaka wa 2025 ikoreshwa rya drone muri aka karere ryariyongereye cyane. Ni mu kwezi kwa Gashyantare gusa habaruwe ibitero byibura 31 bya drone, ibintu bitari byarigeze kubaho na mbere. Bimwe muri ibyo bitero byakozwe biherekejwe n'ibitero byo ku butaka ndetse n'iby'indege za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hari ibitero rero byagiye ahanini bigabwa ku mutwe wa M23 cyangwa se ku mutwe wa ADF, kandi hari imibare igera kuri 10 cyangwa se irengaho ijyana n'intambara aho drone zakoreshejwe koko n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo bashyigikire ingabo zabo zo ku butaka. Ariko ni ku mibare myinshi ibikorwa byinshi bya drone byakozwe n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nubwo na M23 hari ibitero koko yagiye igaba bya drone. Murakoze. Ariko Radi hari ibihuha bivuga ko abacancuro cyangwa se wenda ibigo bya gisirikare byigenga nk'ibifitwe nka Eric Prince, ibigo afite birimo nka Blackwater, ko bishobora kuba noneho kuri ubu ngubu bifite uruhare no mu gukoresha izo drone. Ese koko ibyo byaba bishoboka? Yego, ni ikibazo gikunda kugaruka kenshi ariko nanone gikeneye kwitonderwa cyane. Nibyo koko Eric Prince washinze kompanyi ya Blackwater yigeze kohereza abakozi mu by'umutekano wigenga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu bihe byashize. Ni muri Werurwe 2025 yashinze indi kompanyi nshya yitwa Victus Global, kandi iyo kompanyi yasinyanye amasezerano koko na leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ayo masezerano arari ibikorwa by'umutekano ndetse n'imicungire y'umutekano w'amabuye y'agaciro, ariko kugeza ubu nta kimenyetso gihari gihuza iyi kompanyi ya leta ya Amerika n'ibikorwa bya gisirikare biri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Icy'ingenzi ni uko bigoye cyane kumenya neza
uwagabye kiriya gitero cya drone. Kuri ubu ngubu ntabwo twavuga ko hari ibimenyetso bifatika usibye gusa kubona neza ko cyagabwe na drone. Ntabwo bishoboka kwemeza cyangwa se guhakana ko abacancuro babigizemo uruhare muri kiriya gitero, ariko ibyo twashingiraho nuko kiriya gitero cyagabwe koko, kandi hakaba hari hashize iminsi Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo igaye ibitero bya drone ibifashijwemo n'abacancuro, kandi ikindi ikaba yarashakaga kwibasira abayobozi bakuru ba M23. Kubw'iyo mpamvu rero ubu ngubu navuga ko iperereza riracyari ku rwego rw'ibanze gusa, ariko amakuru ya mbere nyine agakomeza gushyira mu majwi cyane Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Radi Sewati, ni muri raporo yanyu muvuga ko ikoreshwa rya drone ryiyongereye cyane mu bice bibarizwamo amabuye y'agaciro, by'umwihariko muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo. Ese ibyo mubisobanura mute, na cyane ko igitero cya Goma noneho cyabereye mu gace gatuwe cyane katanabarizwamo ibyo noneho by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro? Yego rwose, amakuru dufite agaragaza neza ko ingabo za FARDC zagiye zigaba ibitero bya drone mu bice bibarizwamo amabuye y'agaciro kandi bigenzurwa na M23 mu minsi yashize. Urugero ni nko muri Rubaya, aho drone zakoreshejwe mu gusenya cyangwa se mu gukomeza kurwanya M23. Dufite kandi amakuru ku bindi bitero byabereye mu bice n'ubundi bicukurwamo amabuye y'agaciro muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo. Ibi byose rero byerekana ko icyerekezo kigaragara neza. Ni mu mezi ashize ingabo za Kongo zagiye zishyira imbaraga cyane mu ntambara yo mu kirere, cyane cyane ni mu bice bifite umutungo w'ingenzi w'amabuye y'agaciro, bagamije guca intege M23 ndetse no kwirukana muri ibyo bice byose bibarizwamo amabuye y'agaciro, kubera ko bazi neza ko ari naho nabo bakura imbaraga. Nibyo koko igitero cya Goma cyabereye mu gace gatuwe cyane, ariko muri rusange ingamba za gisirikare z'ubu ngubu ku ruhande ahanini rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zishingiye cyane ku bitero byibasira ahantu hihariye mu bice by'amabuye y'agaciro, cyangwa se ahantu hari abayobozi runaka ba M23. Bwana Radi Sewati, muri make dushobora kuvuga ko intambara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo se noneho irimo guhinduka intambara yo mu kirere, niko twabifata? Yego rwose, biragaragara neza. Ikoreshwa rya drones ririyongera cyane, zikiyongera noneho no mu mubare, zigahinduka mu bwoko kandi zigakoreshwa mu buryo butandukanye. Nk'ubwo ngubwo izo drone zirakoreshwa mu gushyigikira ingabo zirwanira ku butaka, mu gukora ibitero birasa ku ntego kandi zihariye, yewe rero no mu kwibasira ahantu h'ingenzi mu buryo bw'ingamba za gisirikare cyangwa se abantu runaka. Bityo rero imiterere y'iyi ntambara irimo guhinduka buhoro buhoro, iragenda ihinduka intambara yo mu kirere, yaba mu bice by'amabuye y'agaciro cyangwa se wenda mu mijyi ifite akamaro kanini mu bya gisirikare, urugero nk'umujyi wa Goma. Hanyuma rero ni nyuma yo kumva iki kiganiro cyangwa se iyi nkuru twanafata nka interview icyarimwe, reka nerekeza amaso muri iki gice cya raporo, kuko indi raporo nayo ikugejejeho mu minsi yashize. Bibaye ngombwa ku batarayikurikiranye twazongera tukayibagezaho, cyangwa se mugasura umuyoboro wacu. Uyu nguyu nyine urimo gukurikiraho iyi nkuru, uraza kubona iyo raporo igaragaza uko drone zikomeje kugenda zikoreshwa n'abacancuro mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. N'ubundi nicyo gice kinini cy'iyi raporo ya ACRID cyangwa se ACRED. Reka ariko nanone tugaruke kuri ako gace gato cyane bagarutseho, kanatumye kino gitangazamakuru cy'Abadage DW gikoresha uyu Radi Sewati, wanagize uruhare runini cyane mu gutunganya iyi raporo. Iyi interview dutangiye tugarukaho, banagarukaga cyane ahanini ku bitero bya Goma. Ni raporo igira iti umusesenguzi mukuru wa ACRID ni ku bibazo bya Afurika Radi Sewati yatanze ibisobanuro ku gikorwa cya gisirikare kigamije kongera gufata ibice bitandukanye bya M23 harimo n'umujyi wa Goma, bikozwe n'uruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kwa 12 Werurwe 2023 umwanditsi ni Radi Sewati, umusesenguzi mukuru muri Afurika. Radi Sewati ni umusesenguzi mukuru wa ACRID ni ku bibazo bya Afurika, yagize ati ni nyuma y'igitero cya drone cyagabwe mu mujyi wa Goma kikica umukozi w'umuryango utanga ubufasha
w'Ubufaransa kugeza ubu ngubu ntiharamenyekana neza ubwoko bwa drone cyangwa se misile zakoreshejwe ndetse naho byarasiwe, ariko nanone hari ibimenyetso byinshi byerekana ko ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC ko zishobora kuba zaragize uruhare muri icyo gitero. Ibimenyetso by'ibanze ahanini byose biremeza ko ari Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngira ngo wenda kubifuza no guprovinga cyangwa se kwemeza aya makuru, iyo raporo niyo ngiyo ikuri imbere, ibyo ndimo kugusomera ni nabyo byanditse aho imbere yawe nyine. Uyu musesenguzi yakomeje agira ati icyambere FARDC niyo yakunze kugaragara cyane mu bitero byo mu kirere n'ibya drone byagiye ahanini bigaragara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuva mu mwaka ushize 2025. Acrid cyangwa se uru rubuga cyangwa se aba bashakashatsi ati banditse byibura ibitero birenga 60 bya drones cyangwa se ibitero byo mu kirere byakozwe n'ingabo za Kongo mu mwaka wa 2026 gusa, ni nyuma yuko byiyongereye cyane noneho mu mezi ya nyuma y'umwaka ushize 2025 mu mbabarire. Ni muri iyi raporo bakomeje bandika bati ugereranyije nibyo ngibyo munsi ya 5% by'ibitero byanditswe hagati y'umwaka wa 2025 n'2026 nibyo byashyizwe ahanini ku mutwe wa 23. Ngira ngo rero ahangaha twabisobanura neza wenda kubari kudukurikira mwe mukomeje gukurikira uyu muyoboro wacu, niba harabaruwe byibura ibitero 60 muri uyu mwaka mushya turimo. Iyi raporo iragaragaza ko 5% nibyo byonyine byagabwe na 23, urumva ko ari nk'ibitero nka 3 cyangwa se 2 cyangwa se hagati ya 2 na 5 gutyo gusa, ni mu gihe ibindi byose birenga 50 byagabwe cyangwa se byakozwe n'uru ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyi raporo ikomeza igira iti indi mitwe yitwaje intwaro ifatanya nayo mu ihuriro rya FC cyangwa se igisirikare cy'u Rwanda, niko muri iyi raporo banditse. Ubwo bivuze ko ibitero byose twafata nk'ibiri ku ruhande rwa 23, kandi ndabanza kwisegura ku ruhande rw'igihugu cy'u Rwanda na hano na hamwe u Rwanda ruhuriye n'iyi raporo cyangwa se ngo ruvugwe muri ibyo bikorwa, kubera ko rwahakanye ko naho ruhuriye n'intambara ziri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko kandi dufatiye kuri iyi raporo byibura ibitero nka 5 cyangwa se 6 cyangwa se hagati ya bingahe ibitero biri munsi y'10 kwijana, kuko aravuga ko ari 5 gusa. Ibyo byose wabibara ku ruhande rwa 23 na bayishyigikira bose barimo zatwirwaneho n'indi mitwe nyine ni ihuriro rya FC, ni ihuriro rinini byibura bagabye 5%. Ibindi byose rero ngo byagabwe na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri raporo bakomeje bagira bati icya kabiri ibikorwa bya drones n'indege by'ingabo za FARDC byibasiriye cyane ibikorwa bikomeye bya 23 n'ibirindiro byayo udasize n'abayobozi bayo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Ati urugero ahangaha twatangana igitero cyagabwe mu ntangiriro z'umwaka hafi y'ahacukurwa amabuye y'agaciro mu gice cya Rubaya cyahitanye umuvugizi wa M23. Raporo iti ibikorwa biheruka nabyo birashimangira iyi nzira. FARDC yagabye ibitero hafi ya Mushaki ni mu burengerazuba bw'umujyi wa Goma tariki ya 7 Werurwe, ni mu gihe hafi muri iyo minsi n'ubundi hari imirwano hagati ya 23 n'abarwanyi ba Wazalendo mu bice bya Virunga ni mu majyaruguru y'umujyi. Ni muri iyi raporo bakomeje bagira bati iyo urebye rero ibi byose cyo kimwe n'uburyo ibitero byinshi byagiye bishyirwa ku ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byongera ibikorwa byo mu kirere byazo muri Kivu y'Amajyaruguru mu minsi ya vuba, byose bigaragaza neza ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kari yagabye kira gitero kishe abaturage b'inzirakarengane, ndetse nuko imirwano iri hafi yaho byabereye byose bikomeza gushyira Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu majwi. Ibi byose rero byerekana ko bishoboka cyane ko ingabo za Kongo arizo zagize uruhare muri icyo gitero cyabereye mu gace kagenzurwa na 23. Ngira ngo rero ahangaha rwose ibijyanye na comments nyinshi nayo kunze kugenda mbona zabanzi b'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abandi bakomeza kugenda bavuga ibyo bashaka wenda bihura n'ibyifuzo byabo cyangwa se wenda bihura n'ibyifuzo bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nta hantu na hamwe iki gitero gishobora guhurira na 23. Aba n'abashakashatsi kandi banemewe n'amategeko ku mugabane wa Afrika. Ejo bundi ubwo nabagezagaho raporo yabo nakubwiye ko bo ntabwo bakora raporo kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gusa, bo ni intambara zose zo ku isi yose bagenda bazikoraho amaraporo. Gusa icyo gihe nyine nahisemo kugaruka ku ntambara
dukunze kuvugaho yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyo kimwe nkuko n'ubungubu ngarutse kuri iyo raporo ariko ngaruka ku gice cy'uburasirazuba. Nguko rero uko byifashe ahangaha, ndatekereza ko byanze bikunze izi raporo zikomeje kujya hanze ndetse n'amaperereza agiye gukorwa bishobora kurangira Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biyikozeho, igejejwe mu nkiko cyangwa se ikaryozwa ibijyanye no kwica abasivile barimo n'abakora mu bikorwa by'ubutabazi bo mu muryango w'abibumbye. Tuzakomeza gukurikiranira hafi ya makuru nk'ibisanzwe 5 kuri 5.